Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza nk'ibisanzwe niba aribwo bwa mbere uje kuri channel nagezaho ibiganiro byo bakurukundo aho kugira ngo rusenyuke. Ubushize nabagejejeho ibimenyetso bitanu bikwereka yuko umusore agukunda mu by'ukuri. Benshi mwayakiriye neza kandi ndabashimiye cyane kuba mwarayirebye. Ubushize kandi nabasezeranyije yuko ndaza kubereka ibimenyetso noneho 10 simusiga bikwereka yuko umusore murimo kukundana cyangwa se murimo muraganira kano kanya ashobora kuba atagukunda. Niki utabona mu byukuri? Uyu musore ntago afite gahunda kuri wowe. Reba ibimenyetso 10 bibashe kugufasha ndetse no kuba watera iyindi ntambwe mu buzima bwawe, kuko ni kenshi tuguma ahantu hamwe bitewe na situation turimo, bitewe no kubura information. Niyo mpamvu nje kugira ngo nguhereze ibimenyetso 10 mu by'ukuri biragufasha kuba wafunguka amaso ntugumye guta umwanya wawe ugumana n'uyu musore. Dore ikimenyetso cya mbere kiza ku isonga, nuko iyo uri kumwe n'uyu musore mu by'ukuri ntago afata umwanya wo kuba yabaza ibibazo byerekeye kuri wowe, ibibazo bishobora gutuma asobanukirwa ese uri muntu ki, ese ukunda iki, wange iki. Icyo ni kintu cya mbere cyane kibagaragaraho, kuko akenshi ntago baba bafite uwo mwete wo kuba bata umwanya wabo wo kuba bakubaza ese uri muntu ki, ukunda iki, wange iki. Mbese kukwigaho kugira ngo niba mukomezanyije nawe abashe kumenya neza uri umuntu ki. Niba ubona yuko atari kukubaza ibibazo ibyo ari byo byose bikwerekeyeho, bishobora kuba ari mu muryango, bishobora kuba ari mu shuri, bishobora kuba ari akazi, ikintu icyo ari cyo cyose ubona yuko yakubaza kikwerekeyeho, byaba ari mu buzima bwawe bwite cyangwa se muri rusange. Niba ubona yuko atabaza ikintu na kimwe cyerekeye kuri ibyo bintu, ibyo bibazo, menya yuko uyu musore mu byukuri ntago afite gahunda kuri wowe. Reba neza ibi bimenyetso, nubasha kuvanamo nibura 7 muri liste y'ibibazo 10, making sure yuko urimo urata umwanya wawe 100%. Dore ikimenyetso cya kabiri ahangaha. Uyu musore uzasanga atari umuntu urekura cyangwa se aragundira, you know, ni wa muntu wumva yuko yahabwa ahubwo we akagundira icyo yaba afite icyo ari cyo cyose. Muri we ntabwo afite cya kintu cyo gutanga, you know. Abantu benshi, you know, yo muri mu rukundo akenshi habaho mu guhinduranya kw'impano, rimwe na rimwe ukabona yuko utunguye umukunzi wawe, umuzaniye ururabo cyangwa se umuzaniye shokola cyangwa se umuzaniye akana kariko kose kerekana yuko wamutekerezagaho. Niba umaranye igihe runaka n'uyu musore ukabona yuko muri makeya kugira ngo azare kuri ikintu giturutse kuri we, yaba ari amafaranga, yaba ari, you know, ubufasha ubwo ari bwo bwose, kuba yaguha iyo serivisi yo guhinduranya atanga, urabona ko bimugora. So kuri we gift ntago zitangwa cyangwa se wa munsi uzi neza ko ufite nk'ibirori, ufite anniversaire, ufite, you know, ikintu kiri special cyane, kuri we ntago abihaga agaciro cyane. Usanga yuko, you know, niyo byaba byatambutse ntago amenya niba byanabayeho. So icyo ni kikwereka yuko muri makeya mu bitekerezo bye cyangwa se muri mind ze ntago uzamo kenshi gashoboka. Niyo mpamvu utabona ibyo bintu. Ikintu hano cya gatatu, ntagatege ashyiramo habe na gatoya mu kuba yamenya inshuti zawe cyangwa se mu kuba yamenye abavandimwe bawe. Iki ni ikindi kimenyetso mu by'ukuri kigomba kukufungura amaso niba ubanye n'uyu musore igihe runaka ukabona yuko ntarakubaza ati ese inshuti yawe magara ni iyihe, ese ufite ababyeyi, ese ufite basaza bawe bashiki barumuna bawe, urabona yuko ntago bimushishikarije cyane kuba yamenyana nabo n'abantu
kuri wowe ufata nkaho ari intwari cyangwa se ufata nkaho ari ingirakamaro cyane mu buzima bwawe. So kuri we muri makeya iyo muri kumwe ubona yuko ibintu byose birahagije, ntago ashaka kugira ngo ateri yindi ntambwe kugira ngo amenye ba bantu bafite akamaro gakomeye cyane mu buzima bwawe. Umusore w'umunyabwenge cyane cyangwa se uzi icyo ari gushaka akenshi yegera ba bantu binkora mutima wawe kuko bake kuko akeneye yuko you know agira you know impression nziza cyane imbere yabo, you know yumva ko ashimwe, yumva yuko agira feedback muri makeya iguturutseho icyo abo bantu bavuze kuri we, you know. Ariko niba ubona uyu muntu you know araza gusamuka ryoshye akigendera ntarabasha kukubaza icyerekeranye n'icyo kibazo nkweretse, ushaka kuba wakwibaza ibintu byinshi uti olala ese uyu muntu koko yaba afitiye amaranga mutima. Ikindi ahangaha ushobora kuba utaha agaciro cyane, birashoboka yuko wegera famiye cyangwa se za nshuti zawe uti ewa na Claude ndamukunda cyane, Evode ndamwishimira cyane, you know kanaka, you know amazina ni menshi, Nsabimana, you know izina ry'umukunzi wawe urivuga aho ngaho cyangwa se ukamwerekana kuri telefone, ukamwerekana ku you know kuri social media, niba ufite Facebook yawe cyangwa Instagram, urabona yuko inshuti zawe cyangwa abavandimwe mu by'ukuri ntago biri kubafata, ntago barimo baramwiyumvamo. Kubera iki? Ushaka kwibaza icyo kibazo uti kuki batamwishimiye, nuko babona energy wowe amaso yawe kano kanya ashobora kuba afunze, ariko ba bantu bafite icyo bavuze mu buzima bwawe barabibona, babona yuko hari ikintu kitagenda hagati yawe n'uwo musore. Ni nayo mpamvu bakwereka yuko kabisa ntago bagushyigikiye cyangwa se ntago bari ku ruhande rwawe mu kuba waba mu rukundo n'uwo musore. So ntago babishyigikira cyangwa se ubona baguca intege bakubwira ati ariko warebye ahandi ibintu bimeze gute na gute. So icyo nacyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko uwo musore ntago ari uwawe, inshuti zawe, abavandimwe bawe mu by'ukuri ntago bamwishimira habe na gatoya. Ikindi kimenyetso ahangaha cya gatanu ukwiye kwitondera nuko utazwi habe na gatoya ku mbuga nkoranyambaga z'uyu musore. Ni ukuvuga gute? Abantu turatandukanye, you know, hari igihe ufata ubuzima bwawe ukavuga uti ntabwo nshaka kubushyira muri social media cyangwa se sinshaka ko abantu bamenya you know ubuzima bwacu, ariko ntabwo ubura ka kantu gatoya ushobora no kwanonsa ukabivuga kuri Facebook, ushobora kwandika n'akantu gato uti ndi mu rukundo cyangwa se uranshimisha cyane. Wowe mukobwa niba ukurikirana uyu musore ukabona ako kantu yanditse aho ngaho, ako kanya uhita umenya uti iyi message ni iyanjye. Ariko niba uzi neza yuko ubana nawe ku mbuga ze zitandukanye ukabona yuko nta n'umunsi n'umwe yari yavuga ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyakwerekeyeho, yaba ari ifoto yawe cyangwa ari ijambo yavuze muri makeya mushobora kuba muziranye ukabona iri aho ngaho, nubwo bwose adashaka kugira ngo bimenyekane, ariko hari akantu ashobora gushyira hariya wowe wenyine ugahita umenya uti wow, uwo yavugaga ndabizi ko ari njyewe. Ntago uzwi ku mbuga ze zitandukanye, Instagram ye ntago nta foto, ntago akuvugaho, jya kuri Facebook ntago akuvugaho, jya ese kuri statuses za WhatsApp, habe n'umunsi n'umwe wibonaho cyangwa se ubona yuko hari icyo yavuze ku buzima bwanyu, yuko akwishimiye cyangwa se hari akaririmbo yacishije aho ngaho, kerekana yuko nibura hari ikintu kiri mu bwonko bwe. So mu gihe atabikoze, kuko turi abantu, iyo stage igomba kubaho no matter what. Mu gihe wagiye mu rukundo ntago habura akantu gatoya ko kwanonsa urukundo rwanyu hanze kugira ngo abantu bamenye yuko ntago ukiri available ku isoko. So mu gihe ubona yuko atabigaragaje uko nguko, my sister, ugomba gufungura amaso ukamenya uti ese mpagaze hehe. Ikindi ahangaha ukwiye kwitondera muri makeya, waba warahuye n'umuntu n'umwe ashobora kuba afata nk'umuntu ukomeye mu buzima bwe, icyo ni ikibazo cyiza ukwiye kwibaza. Ese mu gihe cyose umaranye nawe
Ninde muntu uzi ushobora kuba waraganiriye nawe akabazi nibura n'ibintu biri hagati yanyu mwembe mu gihe ubona yuko nta nshuti nta muryango we n'umwe ukuzi cyangwa se mu nshuti ze icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri nta rukundo agufitiye habe na gatoya ashobora kuba proud cyane cyane yo kukwerekana mu nshuti ze cyangwa abavandimwe be igihe afite urukundo muri we mugere utari wahura nabo bantu menya yuko ibintu ntago bimurimo habe na gatoya hano ikintu cyakarindwe nuko uyu musore uzasanga ahora ari busy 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 mugihe wifuza urara majoro wigaragura wifuza yuko nibura yaguha chance yuko yagusohokana yakujyana hano iki kintu ugihorana mu bitekerezo ariko uyu musore ntago ajya aguhereza iyo chance yo kuba yakugira ati eka dupange date yo gusohokera aha hantu runaka na runaka yes so mugihe rero utabonye icyo kintu nacyo ni ikindi kintu muri makeya kiguhamiriza yuko ntago uri special cyane mu buzima bwe ku buryo yafata uwo mwanya we cyangwa se ayo makuta ye ayo mafaranga ye ajya kugushoraho cyangwa se mujya kwigirana ibihe byiza so icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko umusore ibintu ntago bimurimo ikintu ahangaha cyamunane nuko uyu musore afite amasaha aguhamagariraho kuri we mbese navuga yuko usa nkaho uri inshoreka sinzi niba muzi inshoreka icyo bivuze inshoreka bisobanuye niba uyu musore yifitiye ubundi muntu ashobora kuba canga cyangwa se ashobora kuba afite ari serious nawe noneho wokaza uri namba ya kabiri hahandi aba gukeneye mu gihe wawundi atabonetse afite amasaha runaka aguhamagariraho akenshi aya masaha agaragara ari ku mugoroba amasaha y'igicuku masaha saba saa munani cyangwa se mu ma weekend afite umunsi kabisa wihariye aguhamagaraho akakubwira yuko niho abonetse kandi urabizi yuko witegura kuri uwo munsi kuko hari ikintu ugiye gukora utekereza yuko kigiye kumuha ibyishimo ejo cyangwa ejo bundi ashobora kuba hari ya koroshya umutima akakubwira yuko agukunda yuko muri kumwe gatanu kuri gatanu so icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga my sister niba uzi neza yuko uhamagarwa iminsi runaka cyangwa se amasaha runaka no kumenya ugasobanukirwa neza yuko hari undi muntu uri inyuma y'uru rukundo wowe ushaka kubona yuko ari rwo ariko ugomba gufungura amaso kano kanya yes ikintu ahangaha cyakenda ni ikihe harakubwira ko agukunda habe na rimwe iri jambo sinzi niba yuko yari yarisohora mu kanwa ke avuge yuko agukunda hashize nibura akenshi ngiye kugira ngo nemere ko urukundo rwacengeye rwabayeho nyakuri iminsi 90 irarangiye urimo uragendana n'uyu muntu urabona yuko ntara fungura umutima we ngo akubwire yuko agukunda muracyagendera gusa mu muyaga ntago wari wamenye uti ese uyu muntu koko ibintu bimurimo cyangwa ntabwo bimurimo aragutwara nk'aho ujyaho bigiye ariko ntabwo wari wasobanukirwa neza niba koko afite urukundo ntarabivuga mu kanwa ke ntabwo yari yakubwira yuko uru rukundo rwacu ruri serious nta wundi mukobwa mfite ntabwo yari yakubwira ibyo ngibyo icyo yikundira gusa we nuko muba muri kumwe nawe nuko mu having a fun that's it ariko muri we kugira ngo azafungure yuko muri makeya agukunda ntago yari yavuga iryo jambo ikindi ubona yuko atita no kumenya niba koko nawe hari undi muntu ushobora kuba ukundana nawe so we ikimushimisha nuko abona iyo moment murimo ariko nta nubwo yita no kukubaza ati ese waba ufite undi muntu cyangwa wigeze ukundana n'undi muntu so yinjoyinga iyo moment gusa donc nta kindi kintu kiba kiri mu mutwe we icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko muri makeya uyu muntu ibintu ntago bimurimo
Ikimenyetso cya 10 ukwiye kwitondera nacyo ahangaha nuko uyu musore afite ingeso navuga ko atari nziza aho ubona yuko yiburisha akongera akagaruka ariburisha akakumaza nk'iminsi 3 4 5 atavuga iyo minsi yarangira ukabona aragarutse afite umuvuduko udasanzwe noneho ukamwakira vuba na bwangu kuko ukumbuzi warumerewe nabi cyane ibyo yashakaga byose akabibona muri uwo mwanya kubera yuko afite iyo strategy yo kuba yiburisha akongera akagaruka sibyo icyo ni ikindi kimenyetso kimuranga kikwereka yuko kabisa ntago ari tayari yo kwinjira mu rukundo kuko ugukunda aguhoza hafi akugumira uhande arakumva arakubaha ntago agutreatinga nkaho muri makeya uri umuntu udafite akamaro mu buzima bwe nibyo bimenyetso 10 narengo ufite wowe mwari wo mukobwa mu byukuri bikwereka yuko umusore ibintu ntago bimurimo kubera yuko ntago afite umwanya wo kukubwira ati mu byukuri ntago mfite amaranga mutima kuri wowe ariko kuko hari ikintu ushobora kuba umwereka cyangwa umuhereza ye ari tayari kucyakira ariko azabikwereka kenshi yuko adafite gahunda kuri wowe yigaragaza muri ibimenyetso 10 mbahaye guys ngibyo ibimenyetso nari nabateguriye kandi nizera yuko wowe mukobwa hari isomo ukuyemo kandi muri makeya hari icyo ugiye guhindura mu buzima bwawe ejo hazaza ni heza cyane nta mpamvu yo kugira ngo ucike intege ibi bintu ushaka kuba wabiciyemo kuko hari isomo ushaka kugira ngo wigemo kugira ngo bigutegure ejo hazaza uzahifatamo gute ese nuhura n'uyu mutego umeze gutya na gutya na gutya na gutya uzabyifatamo ute sibyo ni byiza yuko ufungura amaso ukamenya uti ubuzima bwanjye si ubwo kwiyandarika ubuzima bwanjye bufite ejo hazaza n'ubwo bwose nagwa kano kanya singenge nyine buri muntu wese aca muri iyi situation urumva si ukuvuga yuko ubuzima burangiriye hano ni ukuvuga yuko ejo hazaza hazaba heza hari umusore uzaza afite ibimenyetso nyakuri kandi bizima binyereka yuko koko ndi uw'agaciro mu buzima bwe ndumva narabahaye iyo video ndaza kwisiga hano urebe ibyo bimenyetso kugira ngo bigufashe niba hari ikibazo rero ufite cyangwa ikindi kintu wifuza ko nganiraho wanyandikira hasi muri comment kugira ngo mbashe gusubiza video yanyu turi kumwe rero Imana ibakomeze cyane aho muri hose ciao ciao bye bye.